Reka nongere mbahe ikaze mwe mwese mukorekeye Rwakigali muri aka kanya, reka mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza aho mwaba muherereye hose. Ku bari basanzwe badukurikira rero, mwari musanzwe muzi ko iyi YouTube channel yitwa Jet KTTY TV, ariko izina rikaba ryarahindutse kubw'impamvu runaka. Muri aka kanya rero tukaba tugarutse tugira ngo nanone turebere hamwe uko dushobora gukorera amafaranga dukoresheje urubuga rwa internet muri forex trading. Niba warayumvise, niba rero unakora crypto trading, iyi video nayo ishobora kuba yagufasha. Gusa iyo dukoresheje computer, hari abantu batubwira bati dukoresha amatelefone, ni gute dushobora kuyakoresha? Niyo mpamvu mu isomo ry'uyu munsi nifuje gukoresha telefone kugira ngo tubashe kugendera hamwe, kugira ngo hatazagira uvuga ati twebwe twakoreshaga telefone, nta computer dufite cyangwa se mudasobwa dufite, kugira ngo tubashe kuba twakorera amafaranga kuri internet. Ni muri urwo rwego rero twifashishije telefone, kandi ndizera ko buri wese araza gusobanukirwa. Iyo twakoresheje telefone rero, hari abantu mudukurikira hano kuri YouTube ariko mukabona ko video zacu zitagaragara neza, ndagira ngo mbereke uburyo mushobora gukoresha kugira ngo mubone ko video turimo gukora zigaragara neza. Urugero, n'imfungura nk'iyi ngiyi, reka nongere iyi twayikoze mu kwezi gushize, ni live technical analysis, nanone ni ibijyanye na forex trading. Ibi rero mu buryo bwo kubikora kugira ngo ubone ko bigaragara neza, urakanda kuri aka kantu ka settings kari hano, ibyo nshatse kugira ngo mpereho, hanyuma ukande hano kuri quality. Numara gukanda kuri quality, ukande hano kuri advanced, hanyuma ushyire hano muri 720p. Nushyira muri 720p uzabona karite imeze neza ya video twakoze, bityo bigufashe kuba wakurikira ibiganiro byacu mu buryo bukoroheye kandi ubona ko bigaragara neza. Reka rero twigarukire ku isomo ryacu ry'uyu munsi. Uyu munsi nifuje kubaganiriza uburyo dushobora gukorera amafaranga dukoresheje internet, twirinze icyitwa investment platforms, kuko investment platform ni platform nziza umuntu yarakereye website. Ngira ngo mumaze iminsi mukurikira ibiganiro tumaze iminsi tubagezaho, byaba ari abamamyi bamaze iminsi batwara amafaranga y'abandi. Biriya rero bikaba byaratumaga abantu babura amafaranga yabo, kandi bitwa ngo bakorera amafaranga kuri internet, ariko ibyo bikaba ari byo kwanze hano kuri Rwakigali. Yahindutse Rwakigali ariko yarahoze yitwa Jet KTTY TV. Ni muri urwo rwego rero ngarutse kugira ngo mbere ku buryo dushobora gukorera amafaranga kuri internet twifashishije forex trading. Muri aka kanya rero tukaba tugiye kurebera ingero zigiye zitandukanye kuri gold. Gold ku batayizi ni ifaranga ry'ikoranabuhanga utafata mu ntoki, ariko ku bantu basanzwe bakoresha imbuga nkoranyambaga iri faranga rya gold murarizi. Ni muri urwo rwego rero nifuje ko turiganiraho tukareba ukuntu amafaranga akorerwa n'uburyo ushobora kuyakura ku mbuga nkoranyambaga. Reka rero dutangire, ariko nanone mbere yuko dutangira utarakora subscribe, reka nkubwire ngo kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho hano kuri Kigali bigamije iterambere. Ngenda ca Jet mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Nkuko bigaragara rero, iyi gold yari maze igihe iri uptrend. Ku bantu musanzwe mudukurikira, uptrend ndizera ko nta muntu utayizi. Uptrend ni igihe tuba twabonye ko isoko ririmo kugenza gute, isoko ririmo kuzamuka. Iyo rero rimenye high iri previous, tuba tuvuga ko rikoze break of structure. Iyo rero isoko rimaze gukora break of structure, nta kindi tuba dutegereje uretse gushaka endorsement, tukamenya ngo ese endorsement yabaye taken out. Ku bantu batazi endorsement, nanone endorsement ni umutego ba smart money baba baguteze kugira ngo ugire ngo ibintu ni amahoro, ariko wabasha kureba neza ugasanga ni umutego bari baguteze. Umutego rero ku bantu dukoresha strategy ya smart money concept, tuba tuzi ko ari umutego baguteze kugira ngo ugire ngo isoko rirakomeje kuzamuka, kandi mu by'ukuri hari zone iri
twakwita supply cyangwa se demand, isoko rigomba kumanukamo rigakoramo kugira ngo ribone gukomeza kuzamuka. Urugero hano hasi dufite ka order flow. Iyi ni order flow. Order flow ku bantu mudukurikira musanzwe mubizi, ndetse ni order flow yari yakoze takeout kuri ryakoze takeout cyangwa se liquidity sweep kuri ruhande. Hano rero ufite umutekano wuzuye uvuga uti isoko ryanjye ndabizi neza rigomba kuza rigakora muri zone. Cyo kora iyi zone ishobora kukubana nini, kuko hano turi muri time frame y'isaha imwe, ishobora kukubana nini, ariko ushobora gukoresha Fibonacci retracement ukabasha kuba washyira entry yawe muri 1/2 cyangwa se muri 50% ya Fibonacci retracement. Ahangaha rero ushobora gushyira long position hano kuri muri 50%, kandi mu buryo bwo gukora refinement Fibonacci retracement yawe ukayikuramo, hanyuma ugashyiraho order yawe ukazamuka mpaka ugeze hehe, hano kuri high. Ariko nanone ntushyire kuri high neza, ukamanuraho gato nk'uko ubibona ko dusizeho akantu gatoya hariya. Hano urabona ko hasigayemo akantu gatoya. Ahangaha rero ku muntu ukoresha lot size ya 0.01, ahangaha yabashije gukuramo amadolari 62, mu gihe 62.9, hafi 63, mu gihe yari yariskinze amadolari agera ku 9.3 gusa. Urumva ko amadolari agera kuri 62 ni amadolari atari makeya cyane, ni ibihumbi bigera muri 85 by'amafaranga y'u Rwanda kuri ubu ngubu. Ahangaha rero rimaze kuzamuka rikagera hariya hejuru, ubwo tumaze gukorera na amadolari 62, mu gihe icyo twakoze ari technical analysis gusa. Hano rero ryakoze break of structure. Kuba kwibaza impamvu kano karongo nkarengeje iyi week iri hano, impamvu nkarengeje hariya nuko iyo isoko rizamutse rikakora rejection ntiribashe gufungira hejuru ya high iri previous. Ni ukuvuga ngo ibyo tubifata nk'aho atari break of structure yujuje ibyangombwa, ahubwo break of structure yujuje ibyangombwa ni igihe body of candle closed above the previous higher high. Ni igihe body ya candle yafungiye hejuru ya higher high. Rimaze rero kuzamuka kuriya ryasize endorsement hano. Iyi ni endorsement yari hari yagombaga kuba taken out. Tukareba ko isoko rishobora kuza wenda kuri zone iri hano. Ni zone rero ifite icyitwa fair value gap. Fair value gap ku bantu muba muri groupe yacu cyangwa se channel yacu, ibi murabizi cyane ko mperutse no kubasharinga link, ariko no ku bantu batayibonye nabo ndaza kwibasharinga. Urabona hano haje endorsement, hano haza indi, ariko iyi endorsement iza kuba itaba taken out, ahubwo yimukira hano. Baze kwimukira ngaha none ntabwo yabaye taken out, ahubwo yaje kwimukiramo hano imbere. Ngira ngo murayibona hano. Yaje kumukira hano iba taken out. Imaze kuba taken out rero hano isoko riba rikoze iki, break of structure, kuko iyo endorsement yamaze kuba taken out nibwo tubona break of structure iri valide. Ubwo ni ku bantu bagiye badukurikira 5 kuri 5. Ahangaha rero ngira ngo murabona ko tumaze kubona break of structure na endorsement twe dufite hariya yabaye taken out. Ibyo ni ibintu dusanzwe tuzi ku bantu barasanzwe bakurikira JSKTY TV. Yahindutse rwa Kigali. Hano rero hari order block. Iyi order block niyo iyi gorudi yazamukiyeho, irazamuka igera kuri high ikurikira, kuko niho twagombaga gufatira take profit. Stop loss kajya munsi ya order block. Hano rero twarisinze amadolari 11.9, ariko tuza kubona amadolari agera kuri 29.4, ariko dushyize
kuri hayi turahasanga amadolari agera kuri 30, yongera kuri yandi 60 twabonye hano akaba abaye amadolari agera kuri 90. Uyu ni umushahara ukorerwa n'abantu batari benshi. Ahangaha rero uyu mushahara ariko ukaba wabona aya mafaranga ukaba wayabona ariko uzi ibintu bijyanye na technical analysis cyangwa se uba muri groupe yacu dutangiramo signal z'ubuntu. Nubwo dufite iyo dutangiramo signal zishyurwa, ariko dufite n'iyo dutangiramo signal z'ubuntu. Ahangaha rero naho ukaba waba ugize amadolari agera kuri 90. Ahangaha rero rimaze gukora break of structure ntabwo ryahagaze, ahubwo ryarakomeje. Hano rihasiga inducement, ni ukuvuga ngo inducement ku bantu batayizi mushobora gutekereza kuri verb yitwa cyangwa se inshinga yitwa to induce. Ni nko kwereka umuntu ko hari ikintu kigiye gukorwa ariko icyo kintu kikaba atari cyo. Ariko iyo tubonye iyo tumaze kubona pullback ikurikiyeho, inducement yimukira kuri iyo pullback, kuko inducement mu magambo arambuye tuyita recent pullback. Hano rero urabona ko inducement yari imaze kuviramo hano, imaze kuvamo. Rero iyo inducement imaze kuvamo nk'uko nabibabwiye, duhita dutekereza ku kijyanye na order block. Hano twe tuhafite order block, hano twe tuhafite order block, ariko indi order block twari dufite ntabwo ari iriya gusa, ahubwo hano twe tuhafite indi. Rero si order block ahubwo ni order flow. Ni ukuvuga ngo order flow ni definement of order block ni definement of order flow. Mu rurimi rw'ikinyarwanda order block ni block tubona igihe twagabanyije ingano ya order flow. Hano tukaba dutekereza ko isoko rishobora kuzamuka rikagera hariya, gusa tukaba twamaze kubona take profit 1 yari iri kuri iyi hayi. Iyi rero ikaba yaduhaye pips zigera kuri 14, n'amadolari 18 yongera kuri yandi 90 twabonye muri izi setup ebyiri tumaze kubona hano hasi. Amadolari 18 rero guteranyaho 90, amadolari agera ku 113 cyangwa ubyiteranirize urabimenya. Ubwo rero iyo byagenze gutyo, ni ukuvuga ngo iyo bimeze gutyo tumaze kugera mu madolari agera ku 100 mu gihe kitarenze icyumweru kimwe. Ayo rero akaba ari amafaranga ushobora kubona nawe bitakuruhije, uretse gusa kudukurikira cyangwa se kutugana tukakwigisha technical analysis, ukabasha kumenya uko ibi bintu bikora. Reka mbabwire ngo reka dusoreze ahangaha, nkwibutsa ko iyi ari Rwakigali yahindutse, yahoze ari Jet KTTY TV. Njye ndacyari Jet, ariko wamara dusura ushobora gukanda subscribe kugira ngo ujye ubona uburyo twinjiza amafaranga dukoresheje internet ikatubyarira umusaruro ku buryo bugaragara. Si ibi gusa rero twigisha, kuko twigisha n'ibindi byinshi. Muri video ikurikira tuzabagezaho uburyo ushobora gukorera amafaranga muri cryptocurrency. Ahangaha twari turi muri forex trading, ni amafaranga asanzwe ariko y'ikoranabuhanga yivanzemo aya commodities, kuko iyi world tuyisanga mu bwoko bw'amafaranga yo mu bwoko bwa commodities, aho atandukanye na payers zigiye zisanzwe dukuramo amafaranga. Reka mbabwire ngo reka dusoreze ahangaha, turabakunda cyane.